Umugani wa Joriji Baneti. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joriji Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira ishinge ku isoko, umwana aragenda. Amaze kuzigura agaruka azipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka, iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati "Yoo, mbega inyoni nziza! Kereka nyifashe." Agira za nshinge azishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi. Atazibuze ga, arashaka, arashaka, aho umugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nk'aho yagatashye aribwira ati "Mama ndamuzi arantonganya ndetse arankubita. Reka nshire ubute nzishake, sinamukira." Dore rero nawe ngo yungutse ubwenge. Ashinga ku byatsi abiha inkongi ngo aze gushakira inshinge mu ivu. Mbese ubwo yari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi? Wabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Pu, dore enda jya gutyarisha iyi suka cyangwa nayo uyite." Joriji isuka arayibatura. Agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kumutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse atera hejuru ati "Wanjiji we, urabona ngo urapfumura umwambaro wawe, wabaye watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyono jya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." Joriji agenda ubwo. Abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kuyiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati "Yobobobobo, wagipfu we, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye wazaga uyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimarira noneho ndahebye. Cyono jya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." Joriji Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono ashumika umugozi mu mukondo, agenda ayikurura inyuma ye. Hogi hogi hogi, igikono nacyo kiramuhima kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amaso ati "Shyuu, Joriji we, nibakureke uri inka mu zindi, nanjye ngo uri inka, ashwi nayo ntuyigejejeho. Nkuye y'amaso, sinzasubira kukwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira nyina aramubwira ati "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, ni wowe nkunda, ntukababazwe n'uko ngutuka. Mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bana. None dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira mu nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniye ndatebuka." Wa mubyeyi abonye ko umuhungu we amukurikiye aramukomera ati "Uragwa he Joriji we? Pfa gusiga ushitse urugi wacyo ntazi we." Nuko Baneti arakimirana n'imuhira agira rwa rugi arushikanuza ku muryango aruterera ku mutwe, akurikira nyina. Undi asubije amaso inyuma abona Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati "Iri ni ishyano ndarikika nte? Wa kizeze we, ninde ukubwiye gushikuzaho urugi? None se si wowe umbwiye ngo ndushike? Sinari nkubwiye ko urukururiraho gusa kugira ngo nibura dusige twegetse ku muryango? Nuko rero numvise nabi, none se mbigire nte? Shyuu, ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore ubwoba buramutaha. Nuko abwira umuhungu we ati "Turashize." Reka twurire igiti, abo wumva ni aba nijoro." Hashize umwanya, Joriji abwira nyina ati: "Mawe, ndakubwe, ndumva nshaka ku kandi sinshobora kwihangana." "Ikomeze wa kiroge we, batatwica." "Sinabishobora, kandi nagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika, biraba uko byakabaye." Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo. Bya bindi ego ko ngaho rero imvura yagwa, eee, irahise uno mwanya, ahari ni intonyanga. Ntacyo bitwaye, ariko ikivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, byikomereza kubarura amafaranga. Ni nacyo cyari kibibabaje, ngo hatagira ikizimba ibindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati: "Urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kuncika." Nyina aramutwama ati: "Rukomeze wa kivume we, batatugirira nabi." Urugi rumanuka hejuru no hagati ya bya bisambo ngo pii! Umutima ubihubukamo, bikwirwa imishwaro, byiruka amasigamana, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, bigenda bitarora inyuma. Bimwe biti: "Twakurikiwe," ibindi biti: "Ijuru rigiye kutugwira." Joriji na nyina babonye byirutse, bamanuka ubwo, batangira kuyaragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera, basubira imuhira bishimye. Bageze mu rugo baricara bararuhuka, nuko bajya inama, batumira abavandimwe, bararya, baranywa, barishima. Nyina wa Joriji abatekerereza uburyo umwana we yatumye abona amafaranga menshi, ababwira n'ibyababayeho byose. Si njye wahera, hahera umugani.